Shuti mukomere gutega amatwi Bingwa TV twonye kubasuhuza tubane ikaze mu kiganiro uyu munsi turi tariki ya 16 z'ukwezi kwa gatanu umwaka ni wa 2024. Bikore ya mbere ni Magarambe Theodore. Ndi Patrick Maisha. Ndi Patrick. Wiriwe neza. Ubwa mbere nkoze introduction. Ubwa kabiri. Ubwa kabiri. Ariko nubundi ya mbere nayikoze ari mu kwezi kwa gatanu. Kwa gatanu. Nanjye nyine nababizirikanye nabatu mwaka urashize udakora introduction. Cyumweru gitaha nigiye gusa. Okay, ni wowe gusa. Twinjiye muri update. Nacyo twinjiye muri update. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi. Mhm. Theo? Yes. Aha. Yoroshye. Eh. Rwindi bimeze bite? Nyamara. Shache sekede ntashaka asabe ashikirane pe. Akwirirwa ashikirana. Yaburya gushika iyo ufite capacity yo gushikirana. Tuge tuvuga ibyo twabonye. Ibyo tutabonye. Ntacyo tubikomantaho. Nge nkurikije imirambo nabonye uyu munsi. Niyo nabonye ejo. Umukongomani ari kuzira. FDLR iri kuzira ko yagiye kurwanya mu gihugu cy'abandi ikaga gutaha iwabo abafite ibyango bahanwe udafite ibyaha bakajya mu buzima busanzwe. Ariko umukongomani ari kuzira imiyoborere mibi hari ikindi ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye nta nubwo biteze kuzoroha. Teorika dutangire na update. Generali Baudouin Ngaruye akomeje inama hirya no hino muri Masisi. Ni nk'uruzindo kumubaza. Yamaye nka data. Nyamara izi nama za Imuvetura zirarikora. Zirarikoroza ikicasa. Uyu munsi yakoreye inama aho bita ikanyenzuki. Tujuru nanone hongeye kugaragara iki abazalendo biyemeje kuba M23 Kanyenzuki. Kanyenzuki ahavuye ajya mu Rubaya arongera asubira mu Rubaya hamwe General Byamungu yatangiriye. Yes. Teo uru ruzinduko ahari nirwaba rugiye guhindura byinshi kuko gatatu ukwezi kutararangira mu byumweru bibiri mu Rubaya rimwe Kanyenzuki rimwe Kinigi rimwe Ingungu ari n'amakuru meza ku bakunze ba 23 tuza kuzababwira tagera unyumva ngo ndayababwira nonaha oya kora bakopeje ndabakopeje gusa mu myiteguro ya Sadek mukanya hazamutse ibifaru bingahe reka ndebeho nanditse mukanya hazamutse ibifaru bijya mu kibaya iwawa wa Ruferedi bitanu Ruferedi tekinisiye mu kibaya yazamutse ibifaru birindwi n'ikamyo yuzuye ibikoresho ipakiye niba ari amabombe y'ibi bifaru ni biriya ntabwo ari byandi bya rujegeri ni bya bindi bifite amapine ariko ibipine bikomeye niba ari nyara numva ariko abasirikare babyita yazamutse bizamuka ruguru hariya kugeza amagingo yanga ntibirahindukira aho ngo turimo gukora ikiganiro twabwiye ku munsi w'ejo yuko igatare abazalendo basubiranyemo APCLS na Nyatura turacyakomeje ahangaha mu kibaya hazamutse ibi bifaru
twibwiraga wenda yuko bagiye kurasana ni bya Afrika yepfo yuko wenda bagiye gusheringa yes ariko niyamyiteguro nubundi irimo y'urugamba kuko na nimugoroba twabwiye yuko ahagana saa 11 n'igice z'umugoroba hamanutse imodoka zikoreye bya bimashini bimwe bikora imihanda nagerageje kubaza imuguke mu basirikari mu gisirikari irambira ngo ziri ya mashini buriya ngo kubera ko iri ya mihanda ya Sake Mushaki Masisi Sake Minova Sake ajani Sake he Sake Kichanga kubera kwifunzwe na 23 none nsanza atari bo nangize na makuru mashyashya nkuko nakubwiraga bira imashini nibyo gufasha igisirikari kure buryo bahanga izindi nzira banyuzamo bira imodoka kugira ngo bibashe kujya kurasa yes M23 hagataho ngaho rero nuko bimeze mu kibaya nubwo hari kuzamuka ibikoresho n'ibifaru nta ntambara iriyo gusa bararekereje buri wese kurebana n'undi ayingwe ayingwe urayazi kuki babivuze ntabwo mbizi ayingwe bari kurebana ayingwe abazi kinyarwanda baraza kuza kudusobanurira ngo kurebana ayingwe bivuze yuko nyine bari kurebana nk'abari bushotora n'ubwo akagahita rasundi undi akarasundi sibyo aha reka dukomeze n'amakuru yacu twinjire muri territoire ya Rucuru muri territoire ya Rucuru nubundi habereye imirwano ikomeye cyane muri iki gitondo nyuma yuko FARDC nabo bafatanyije harimo na FDR batangije ibitero muri Rwindi na Kikuku Teo mu gitondo nanone nyuma y'ejo ejo twabonye imirambo myinshi twabonye ibikoresho byinshi noneho mu gitondo nanone banze kunyurwa uko abantu batokosuye baravuga ngo Lac Albert uko akunda cyo twabivugaga na gari Lac Albert ahubwo ni Edouard urumva so irwindi nkuko uyu muntu abivuze wamwumvise ngire ngasubizemo shire ne wabwiye ngo ngaze kugashyiraho ashireho rwose yamatwi cyo yakaruna gakuye he noneho sinzano nagashize manza nakabonye uretse bumve tuna regrette sana ku gouvernement yetu basoda betu ba FARDC njo tuko hapa Murwende tushabania clôture ya Monisco hapa Rwende pahali batura force kusudi tuangalie namna tu ya kuingia hapa fasi kuko plane ya nani ya Demerode njo sasa wanakuwa kurudia nyuma njo tunaambia wazalendo wote ukiona soda mwenye uko nakimbia mupike masasi umunyanganye silaha juu ya ile silaha yenyewe nayo hana nayo kazi kwa kuwa silaha haiko kitu ambacho anapaswa rudisha nyuma njo tunaomba batura force na majiwe batuachie majiwe kama babu watakimbia si hatutakimbia omwe mpaka tufike tu kulengo lengo yetu ni kufukuza adui katika udongo wa mababu njo tunaambia wakubwa wa hawa wa soda hii komandema watuambie ukweli kama kwa kweli wasaka uzisha inji tusitie fia kupitu venye hatuyue na tujue namna tutapigania tusitie tumaini kufari desetu kiwazia sea kose ni mamwe wakusie kulingana na hali yenye wametuonesha leo mwi usubuhi antuka tunajikuta tumekuwa desi sana na guvernema na fari desi yenye kwa parwendi uzuni sana ni uzuni na hiyo audio ifikie wakubwa biba nashimamia hiyo maoperasyo gao mu gitondo banza umwe ujya kutugira ku ijambo ryo uyu mugabo aravuze ngo FARDC irimo iriruka uwongera kubona FARDC yiruka ayirasa amwambura imbunda utundi komeza ati niba utamwambuye imbunda mubirukwangane n'amabuye baturekera amabuye ariyo turwanisha kuko nta bantu nta basirikare dufite urumva mu gitondo batatse bamaze kwataka
M23 yari yababonye abandi bishora mu kibaya hari ari kibaya kinini cyane yes umva baza neza neza bababonye ibyo babakoreye mu vande intambara yagiye ibintambara bakurasira icyo bita umuzarendo bakurasira icyo bita umu FRDC nabandi hey rwindi na kikuku muri iki gitondo ejo bararwanye ariko abantu benshi nta ndwana namenye ko no muri iki gitondo barwanye ejo banatwitse igifaru hariye cya leta ibu rero umuntu bita utangiye kujya mu mazi abira no umuntu bita General Kabundi ubyukuri shobora guhura n'ikibazo gikomeye yazanye umuvuduko mwinshi yumva ko ashatse yafata feri yego we yumvaga ko aje kurwana kandi kurwana kwe ari butsinsure abarwanyi ba M23 General Chiko Chitambwe akimara kubona M23 yegeye muri biriya bice yari yirukanye yarigendera sinishobore acaho aravuga bati icyo gera ari kumwe na ajyana inyamu Colonel Nyamushebwa urumva hati General Chitambwe Chiko yananiwe yakwepye byagenze uti yari afite impamvu yes Kabundi inkuru tujya twumva hari mu nama arangije arababwira ati rero abakoresheje inama aravuga bati nge mu ndeke ngeho nzabahashya kandi nzahabakura ikaba barundi kanya turaje tubabwira ukuntu ibujumbura ni Kinshasa naho batari kuvuga rumwe ahubwo murabyumva vuba murabyumva vuba bigeraho ati nge mu ndeke nge hariye abagize atya ati ndagiye none uyu munsi imirambo yatangiye gusigara kuki ku musozi babarashe Theo nyinshi cyane ngiye muntu twavuganye uri muri kare gace yambwiye arambwira ati mu byukuri Perezida Tshisekedi nashaka yemere gushyikirana ntacyo yishoboreye kandi hari umuntu ufashe ifoto ya Perezida Tshisekedi arayitegereza yego arangije aha ngaha aravuga ati le Congolais se demande si c'est vraiment lui, alors que la population congolaise avait placé ses espoirs en Félix Tshisekedi, aujourd'hui elle ne parvient pas à comprendre comment ce digne fils congolais de père et de mère a englouti le pays. Ngwashi, c'est bien lui. Abwire mu Kinyarwanda ati aratangazwa n'amajwi bahundagaje kuri Perezida Tshisekedi bamwizeza ko bagize gute bamukunze ukwiye ko atanatowe ati uyu munsi yamaze gusuka abakongomani bazi neza ko afite gusuka abakongomani mu cyobo kita batazavamo cyangwa yabasutse ahantu batagira umwuka donc ni angluti ni gusuka mu isayo udashoboye kwivanamo mu cyobo udashobora kwivanamo atubu rero baratangara ya urumva ni impamvu nzanye kano kantu nuko aba bantu aba basirikari mu byukuri buri wese ari kwibaza ese aba basirikari bari gupfira iki reka turebe mu Venturua ifite ikiri gupfira kuko barayirukanye barayimenesheje ariko umusirikari wa FRDC ari kuzirika ubwo gatawo ngaho aho ni kikuku na rwindi habyutse imirwano ikomeye cyane ni n'imirwano M23 yabashije kwivuna umwanzi iranabirukana mu birometero bigera muri bitatu
ikindi nuko bafatiye ibikoresho byinshi byinshi cyane pe ahandi hano abereye imirwano rero na ahantu bitigashuga ni kuri side ya Masisi yes ariko ku ruhande rwerekeraho bitazamukoto ibutare uri monastere nawo mu gitondo agana samoya hatewe aterwa n'abazalendo ndetse n'aba na FRDC usa n'imirwano yamaze isa imwe bari bamaze kubirukana birukana FRDC nabo bafatanyije n'abazalendo ubwo muri ako kanya birangira aba bantu birukanwe banarashwe biri seriye ahandi teo ahandi na mahoro kugeza amagingo ya ngaya gusa ari kwitegura intambara ikicumweru i weekend rwose muyitege tuyitege iyo niyo simusiga se bateguye ahubwo ngiye ukundi kubibona simusiga ishobora kurangira goma ivuye none mu ventura bazayitera ye kubasubiza inyuma cyangwa wenda nabo bayisubiza inyuma ariko ngiye cyangwa ko simusiga tari ari kinyarwanda ajyarumva neza tuyita simusiga ugasanga baramusize sibyo none ko ariko babitekereje iyo uri abo basirikare bangana kuri ya barashwe na MV3 iri abikoresha bagasiga babitaye harimo simusiga cyangwa hariho ndamusiga ndamusiga musigire n'ibikoresho daye aha reka tubihanga amaso nka bya bindi twumvaga ngo ni bya mu butungo ni force foudroyant barakoresha imbaraga z'inkuba yego ariko reka tubihanga amaso kubera ko bakoresha imbaraga z'umurengera umusaruro ukabaho nyine ya icyo usabwa ni ugukora subscribe icyo tugusaba ugakora share ugaduha na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi ari nako twamamaza gana kompanyi ya Lomemo Tours and Transport asigaye tugukodeshe imodoka wifuza imodoka z'ubwoko butandukanye muri Lomemo Tours and Transport tukodesha imodoka zo mu bwoko bwa Toyota V8 Toyota TXL Toyota van Toyota Quaster Toyota na za pickup ndetse na za Hyundai z'ubwoko butandukanye harimo Tucson ari Sonata harimo Santa Fe n'izindi tubagirire tubafite n'imodoka zitembereza ba mukerarugendo arizo safari cars ziriya modoka rero tuzikoresha dutembereza ba mukerarugendo muri parike y'ibirunga parike y'Akagera parike ya Nyungwe ndetse na parike ya Gishwati na Mukura n'ahandi hantu nyaburanga mu gihugu cy'u Rwanda tubafite imodoka zivana abagenzi ku kibuga cy'indege zikaberekeza aho bifuza kugana yaba mu mujyi wa Kigali cyangwa mu ntara ndetse nizibavana mu mujyi wa Kigali cyangwa se mu ntara zibajyana ku kibuga cy'indege akarusho mu modoka tubakodesha ku banyamahanga cyangwa se abadiaspora dushyiramo icyo bita iki internet iri full package si ngombwa kuva muri Amerika ngo ujye kwirwa uhangayika ujya gushaka internet cyangwa n'iki byose kuko tuba tuyigufitiye mu modoka ikindi nanone tubafitiye za apartema amazu umucumbikamo ujye uva i Burayi cyangwa muri Amerika rwose wabirangije byose iyo package kandi tubiguhera ku giciro cyiza ukeneye ibindi bisobanuro mu byukuri waduhamagara kuri 0 7 8 32 54 54 9 waburi mu mahanga ukongeraho akamenyetso ko guteranya uzadusure no kuri website yacu www.lomemotours.com ikindi email address yacu ni info@lomemotours.com ikindi nuko watugana
biciro tuba twabigabanyije Prime Habo Clinic nivuriro rikoresha imiti y'ibimera bitavangiye bitavangiyemo n'ikindi kintu na kimwe ni imiti ikorerwa ku mugabane wa Asia mu bihugu bya Malaysia Ubushinwa ndetse na Philippines n'Ubuhinde iyi miti ikabivura indwara zitandukanye harimo indwara za kanseri ya prostate diabete harimo indwara za amibe imitima umuvuduko w'amaraso n'ibindi byose abakeneye ibindi bisobanuro bahamagara kuri 0788 99 05 76 6 imiti tuyigushyirira kuri DHL Express ndetse no ku iposta ikaba yakugera aho uri hose ku isi ikindi dukorera hano mu gihe wa Rubavu umuhanda wa madepo kuri areti hari wa urebya kurya rietage iri irangwa n'ibyapa bya Prime Habo Clinic tewe wakomeza muri site ya urakoze cyane Maisha Patrick muri site Kivu duhere muri territoire ya Fizi aho umusirikare yitwaje ko yasinze irara mu baturage ararasagura yewe rasa ariko kugwa mahirwe hakomeretse abantu babiri abandi bahunze bariruka amasasa aramushirana baza kumwifatira ubwabo kugeza ubundi turamenya urwego bamushikiriza uvira na Fizi ushize twababwiye ko hakiri hari ikibazo cy'imyuzure yaturutse mu kiyaga cya Tanganyika isengera abaturage benshi ndetse n'indi migezi itembigana muri Lac Tanganyika abaturage rero nyuma yo gusengerwa bararira yo kwareka kuko batagira bakinga umusaya baratakira leta igashira ibiti mu matwi ntabwo ibumva Fridolin Mbongo twagikisha sa yego Fridolin Mbongo cardinal umunsi bwa mbere yahuye na president Tshisekedi baraganira baganiriye ibyo bapfa n'ibyo bapfana ariko byaje kurangira Fridolin Mbongo nkuko tubibona muri bimwe mu bitangazamakuru byavuze ko uyu Cardinal Fridolin Mbongo yababwiye ko yaramaze iminsi imyaka yose Tshisekedi yayoboye amushakisha akabura ati uyu munsi rero yagiriwe amahirwe yo guhura na Perezida wa Repubulika kugira ngo amwereke ukuri kw'ibyo avuga ibi rero akaba ari byanatumye kwa byatumye Perezida Tshisekedi atajya mu ruzinduko rw'akazi mu Ituri niko bakeka yaramurwaye gusa ibyo baganiriye biracyari nk'ibanga ariko yabaye kubikomozaho ko yamusomeye amubwije ukuri yego ikibazo si tambara ikibazo n'imiyoborere mibi iri mu gihugu cyawe reka tugaruke muri Goma hari inkuru isa n'ishekejeho gatoya muyaya yatinye kurara muri hoteli ngo y'imventure iramufata none yaraye mu muhanda se yajeje ubundi yaje nijoro ejo bundi yaje nijoro ejo bundi yaraye mu muhanda muyaya agera kuri hoteli afata amafunguro baherukiraho ngaho ariko aje guca muri humye abari bamurinze arigendera yaraye ahantu batazwe Hari matitiri wazana kurya bitamukundiye. Baje gukora ikize yabiretse. Warafite amakuru ngo we na Bembangira ababombarida ngo nabiki. Ejo bakimara gushyingura rero bahise bacaho. Kuko bari abagabo kandi basiga bakije umuriro ngo bo bahisemo option militaire ngo no kurwana. Bararwana sari n'abagabo. Niba oya niba ari byo bakoreye uyu munsi. Yes. Option militaire. Option militaire. Bari ibyo babakoreye uyu munsi. Yego. Ituri abantu 20 uyu munsi bishwe n'impanuka y'ubwato muri Lac Albert gatuba muri z'imiryango muri Ituri muri Lac Albert mu kiyaga cya Albert naho kwiru 6 nabo bakomerekeye mu mirwano yaba ba Mobondo baho barwana na FRDC ndetse n'abandi baturage dusubiye mu minembwe muri ho plateau muri moye plateau twagiriwe amahirwe yo kuganira na Senkader Vuzangoma uyu nguyu ni umuvugizi akaba uhanahagarariye na societe civile umuvugizi w'iki wa twirwanda so umuvugizi ni ahagarariye societe civile mu
mu gace ka plateau mu minembwe fizi na uvira niyo mirimo akora ariko urabizi ko yaje guhura n'ibibazo bikomeye ahohoterwa na leta rameneshwa agira ate ahari rero bitari ngombwa kumvuga iyari babashe kuganira nawe aratwemerera tumubaza situation sécuritaire uko imeze avuga ko umutekano udahagaze neza muri bice cyane kwa abana batiga b'impunzi bo mu bwoko bw'abanyamurenge namwe nabo mu yandi moko bamwe ntibagize amahirwe yo gukora ibizamini kuko batagera hose twagiye tumubaza ibibazo byinshi cyane bijyanye n'impamvu ya ziriya ntambara babitakwira uri buriya bugome bwose yabisobanura avuga ko ari ibintu byapanzwe anakomoza no kubya Norukivu abatutsi bo muri Masisi na za Rucuru ndetse na Ituri agenda avuga ko ibyo bintu bifite aho bihuriye twanamubajije n'ibijyanye impamvu ubwoko bumwe butageraho butemerewe kugeraho bujya no mu butegetsi n'icyo byose aza kudusobanura ko nyine bisa naho ari gahunda bapaze yo kurangiza ubwoko bumwe bagize bate ati kandi bakita ko ari abapatriote ati nimba hari abapatriote bahari n'abari muri ayo moko bakunda igihugu bitanga hari n'abemera kuza bagahangana na bene wabo bafitemo iyo ideoloji ngo bari kurwanira intuzi ati rero ibyo byose responsable w'ubwicanyi bera muri Congo ni leta ubwayo twaganiriye byinshi nagira ngo tumukurikire mwiriwe neza ya batwumva twibutse ko turi kumwe na Senkade Ruvuzangoma akaba ahagarariye societe civile mu misozi miremire n'imigufi y'umurenge n'ahandi henshi Senkade reka tubanze tuguhe ikaze mu kiganiro kuri Bingwa TV murakoze cyane yes uyu munsi twabonye article mu bitangazamakuru byo muri Sud Kivu cyane cyane muri territoire ya Kwizi aho mwakoze ubuvugizi ku bana b'impunzi bagiye bahungira intambara zitandukanye zabaye hagati y'inyeshyamba n'abandi bagizi ba nabi bashatse kurimba ubwoko bw'abanyamurenge muri Sud Kivu muri Haut Plateau ese mbere na mbere uyu munsi muri Congo usobanuye iki ese ibibazo impunzi zifite muri rusange ni ibihe by'umwihariko abana babayeho bate se bariga bimeze bite murakoze cyane rwana munyamakuru uriya butumwa twanditse twandikiye abayobozi b'igihugu cya Congo no kugira ngo tubakebure cyangwa se twongere nanone nk'uko dusanzwe tubikora tuvuganira abaturage twongere tubereka akarengane abaturage bari kunyuramo gakomeye cyane uyu ni umunsi mpuzamahanga wahariwe kubana neza mu mahoro le vivre ensemble en paix niko witwa ku minsi 16 z'ukwezi kwa gatanu noneho rero isanganyamatsiko y'uyu mwaka ikaba ivugira iti amahoro nk'inkingi y'uburezi cyangwa se la paix au centre de l'éducation mu rurimi rw'amahanga noneho rero ibyo byatumye twandika biriya turebye isura cyangwa se ubuzima abanyeshuri abana urubyiruko rutoya ruri kunyuramo muri iyi minsi muri Congo cyane cyane mu burasirazuba ni ubuzima bubabaje aho ibihumbi byinshi bitiga abana batiga bitewe n'uko habaye umutekano muke intambara z'urudaca noneho bagatakaza ababyeyi bagatakaza n'ubushobozi ntibabe baciga bamwe bakaba bari mu nkambi z'impunzi abandi bakaba barahunze igihugu cyabo abo bose ntabwo biga ibyo nibyo bibazo ibyo rero ni ibibazo bigaragaza ko igihugu kidashobora kwizera kuzakira cyangwa kuzateza imbere mu gihe urubyiruko rutiga ni ukuvuga rero Congo iracyafite ibyago byo gukomeza kugira ibibazo igihe kirekire kuko icyizere cy'ibihugu kiba gishingiye ku rubyiruko n'uburezi bwiza niyo mpamvu twanditse buriya butumwa murakoze
ibi mu byanditse mu gihe nejo ministre Muyaya, ministre Bemba bari Goma bavuze ko bahisemo inzira y'imirwano ari nayo iteza imvururu n'intambara ndetse imitwe yahanganaga muri Noro na Sud Kivu yahinduwe abazalendo bivuze ko ishigikiwe na leta bahoze bitwa ba Mayimayi. Ese by'umwihariko abatutsi bo muri Sud Kivu abanyamurenge murabona kubiza intambara zishigikiwe na leta, leta yabifitemo uruhare mu gutuma ubuzima bw'abaturage bugenda nabi bikaprovoka ubwo buhunzi, ubwicanyi, ubukene, kunyagwa utwabo, leta muri gutakira murabona itafite mu ruhare. Leta twayandikiye kugira ngo ibisome ireba kababaro k'abaturage, ariko kandi acizere tuyifitiye ko ari cyo yahindura, ariko nubwira ngo babisome kandi bamenye ko n'amahanga yabibonye, ariko nta cizere dufitiye iyo leta uvuze yari yaserukiwe na Muyaya na Bemba. Ubwo batanga bari baje Goma ikikijwe n'inkambi z'impunzi, kandi izo mpunzi abo bana baricwa na bwaki iwabo hari imirima yeze, imyaka yeze. Urumva rero iyo leta itavuga ati aba baturage bakagombye kuba basubiye mu mirima yabo abana bakiga, iyo leta bayigira icyizere gute? Nta cyizere mu magambo make, nta cyizere gihari, kuko ntabwo turi kubona ibyo leta ishoyemo imbaraga ari byo byazanira abaturage amahoro. Le vivre ensemble en paix, kubana mu mahoro n'umuturanyi wawe, ntabwo leta yabigize nk'ikintu yashira imbere kugira ngo yubake ubumwe cyangwa se amahoro y'abanyekongo. Niyo mpamvu ubona intambara z'urudaca mu burasirazuba bwa Kongo, Ituri, Nord Kivu, Sud Kivu, n'abaturage kenshi basubiranamo kubera ko batigishwe, batatojwe wa muco mwiza wo kubana amahoro. Ugasanga bamwe barareba abandi mu moko, barareba abandi ururimi rwabo, abandi bararema n'ibindi byinshi by'amacakubiri. Ibyo byose rero uruhare rwa leta rurimo rukomeye cyane, kuko niyo yagombye kuba yarigisha abaturage kubana neza. Nk'umwe mu banyamurenge bashimwa cyane ku ruhare wagize mu guhaguruka ukarwana mu rwego rwawe muri societe civile kugira ngo mubashe guhagarika ubwicanyi bwakorewe abanyamurenge kuva muri 2017 byavugwa singe mu mateka ya kereka mberaho, byatumye abaturage bahaguruka bakirwanaho, ndetse namwe mukora ubuvugizi mu nyandiko zanyu turazibona, ibyo abanyamurenge hafi bose 100% barabishima nubwo bataburamo ibigwari. Uyu munsi icyo mwaharaniye murabona mwarakigezeho? Urugamba rurakomeje. Icy'ingenzi twagezeho ni uko tutavuye iwacu ngo tuhate. Wari uvuzeho ubwoko bw'abanyamurenge baracyariyo, baracyari murenge, turatuye mu Minembwe. Icyo nicyo cy'ingenzi twagezeho. Ikindi navuga twagezeho ni uko twabashije kwiyoruganiza, twishyira hamwe, dushyira imbaraga zacu hamwe, tubasha kwirwanaho. Ibyo nibyo twagezeho. Ibindi turi kugeraho cyangwa twabashije kugeraho ni uko abaturanyi bacu, abo duturanye andi moko, nubwo babashaga kutugabaho ibitero bashaka kutugirira nabi ngo baturimbure, twebwe iteka twahoraga turambuye amaboko tubabwira ati mureke tubane neza, tubane mu mahoro. Ubu rero nibwo batangiye kubona ko ibyo twababwiraga ari ukuri, ko ntabwo ushaka kumara ubundi. Ubu rero batangiye kubibona ko message twabaga ari ukuri, bamwe batangiye kuyumva. Nicyo nakubwira. Uyo muganira n'abapfu rero n'ababembe n'abanyindo, mubona koko babyumva? Ntabwo biragera ku rwego rushimishije, ariko bakeya nibo batangiye kubyumva, tubereka ko ahubwo twakagombye gushyira hamwe twese
tukarwanya indwara Kongo irwaye, kuko indwara za Kongo ntabwo ari umunyamurenge, ntabwo ari umututsi, ntabwo ari umuntu uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Indwara za Kongo ni ibihumbi, uwakwicaza akakwandikira ngo dore ikibazo cya Kongo ni iki n'iki n'iki n'iki, ntabwo wasanga mu kibazo cy'umunyamurenge rwose ukoze analize yimbitse. Ya hari muri Sud Kivu abanyamurenge, muri Nord Kivu hari abatutsi bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, bose ni abatutsi n'abanyamurenge, hanyuma hari na Ituri. Ibyo bintu mwabihuza mute? Impamvu zabo zo kwicwa zirahuye? Iyo urugo rudafite abarurinda, nyiri rugo ari umunyantege nkeya, nta kibi kitarugeramo. Abuvuze yego, nibo ba kwikubitiro, nibo babaye victime ba mbere, ariko sibo bonyine, sibo bonyine. Hariya muri Nord Kivu abahutu bahari n'abatutsi bahari, bose ntago bishimye. Urumva rero bihera ku kantu gatoya bigakura, bashobora kuba baragize ngo barahereye ku mututsi, ariko birakomeza bigera nawe bifata n'undi uvuga Ikinyarwanda, ubana nawe, ushingiranye nawe, nawe akabizira. Ituri twarabibonye, abahema barishwe igihe kirekire kandi bamaze imyaka, ariko kandi no muri Beni hatariho umunyamurenge, hatarimo umututsi, naho abantu baricwa buri munsi. Ni ukuvuga rero ntabwo ikibazo cya Kongo ari umunyamurenge cyangwa umututsi. Yego, hari abashatse kubifata gutyo, cyane cyane abanyapolitiki bashatse kubifata nk'aho ari cyo kibazo, ariko iyo nicyo bita mu rurimi rw'Igifaransa faux probleme, icyo si cyo kibazo. Rero baracyerekanye bagishyira imbere igihe kirekire, ariko abanyekongo bafite umutima wa kimuntu batangiye kubona ko mu by'ukuri icyo si cyo kibazo. Ikibazo ni imiyoborere mibi iryanisha abanyagihugu bagasubiranamo bakicana, none bakaba bagezaho abana batiga, abana bishwa na bwaki. Njyewe ubwanje mu mwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe nibwo nanditse message ntabariza abana b'abanyamurenge ko barwaye bwaki. Iryo jambo bwaki ntabwo ryari rizwi umunyamurenge kuva navuka nkagera imyaka yanje, kuva nawe wavuka ngira ngo warutarumva ijambo bwaki imurenge. Ariko byarabaye 2021 nanditse message, abantu batangira gushakisha uburyo baha abana igikoma kugira ngo bwaki ibavemo. Ni igitangaza cyatubayeho rero. Abatutsi bararenganye yego, kandi baracyakomeje kurengana, ariko n'abandi nabo banyekongo nabo bararengana. Niyo mpamvu ku bwanje hamwe n'abatutsi n'andi moko tugomba guhaguruka hamwe tugashaka ibisubizo by'ikibazo cy'igihugu cyacu. Ya muri make ikibazo kiri muri ho plateau, mu by'ukuri abantu benshi ntibajya bamenya ibyo ari byo. Mu minota mikeya mwadukorera summary, resume y'ikibazo cyatumye amoko yose ahagurukira ubwoko bumwe kugira ngo baburimbure? Ni iki kibazo cyabaye muri 2017? Mbo na amateka maremare ajanye no kwicwa cyangwa no guhigwa k'umunyamurenge muri kariya gace. Ntabwo ari ubwa mbere bashaka kwicwa cyangwa kwirukanwa muri kariya gace. Muri za 64 byarabaye mu ntambara za Murere, urabizi, hari abanyamurenge bishwe Nganji, hari abanyamurenge bishwe za kuri Kirumba, hari abanyamurenge bishwe njyewe sogokuru yapfuye muri izo ntambara za Murere. Abantu barishwe igihe kirekire, ariko biraza biratambuka bisa n'ibitanze agahenge, tubaho, turavuka, turakura, tuba abagabo. Habaye ejo bundi rero birongera biratangira twumva, kandi uwo mwuka waje mu baturanyi batangira kandi kutwiraramo, baratwica, basahura imitungo yacu, baratwangaza. Ubwo nyine twavuga ko ari umwuka mubi wa politiki babashizwemo ideoloji mbi yo gushaka kwerekwa ko aba bantu muturanye dore babayeho neza, dore baratunze, dore barakomeye, barimo guteza imbere. Kandi entre game ntabwo ari abanyagihugu, ni abanyamahanga, ni abantu mutavuga ururimi rumwe, dore nibyo. Ariko byose byaje gusa twaje gusanga ari inyungu z'abanyapolitiki bamwe baba bashaka kugira ngo bibonere imyanya mu butegetsi. Kuko mu burasirazuba bwa Kongo iyo ushaka kugira ngo ubone amajwi cyangwa se ukundwe, ntabwo bigusaba gukora umuhanda, ntabwo bigusaba kubaka ivuriro, ntabwo bigusaba kubaka ishuri. Ugomba guhaguruka
ukarwanya abanyamurenge ugomba guhaguruka ukabita abanyamahanga ugomba guhaguruka kaberekana ko bagomba guhunga noneho rero ugakunda ukabona amajwi ukaba watorerwa kuba umudepite cyangwa bakaguha ministere nuko niko bimeze rero bitakwira ndabizi ko mwari kumwe nawe atsura Minembwe wazarakira ministri ushinzwe ibikorwa remezo anabizeza ko azashyira amashanyarazi mubona yarahinduwe niki naburya nabirya yavugaga ntago twari tubyizeye nubwo yavugaga kurya nta musimamo wabitakwira si no ntago natinda kuri bitaka nta musimamo wiwe ntago yahindutse niko yarasanzwe birya kwari kugira ngo ageraho mu Minembwe avuge ibitamuri ku mutima ariko ntago twarimo twizera ibyo ari kuvuga rwose kuko yaje deja hirya no hino abantu bacu batangiye guhunga batangiye kwicwa batangiye ngiye kukubwira urabizi abantu biwacu Minembwe bari bakunze kororera mu bice bya za Rurimba inganji hirgiriya deja amatungo yabo yari yasahuwe yari yishwe wahanyuma ukaza mu Minembwe ukavuga biriya twabonaga ko ari kudufata ku maso ntabyo twari twizeye rwose uyu munsi mwari mukomeje kubya abanyeshuri bataye amashuri kubera ubuzima bubi bw'impunzi ariko hari imihana myinshi yasenyutse hari uko kunyagwa utwabo hari kutwikirwa amazu hari kumeneshwa abantu benshi bahungiye mu Minembwe ese uyu munsi izi mpunzi zibayeho zite hari amakuru dufite ko abanyamurenge hari henshi badashobora kugera kuki batahagera kandi n'abari ibiremwa nk'abandi zanzangano zabigwe mu baturanyi bacu nakubwiye ko bitarakunda ko bakira mu mitima ngo twongere dusabane dukore ibikorwa byacu tuje mu mirima yacu tuje mu nzuri zacu tuje mu bucuruzi nk'uko twari dusanzwe dukora noneho rero inzira zose barazifunga inzira uziko twari tugira umuhanda umwe ugomba kurenga mu Minembwe uvuye uvira ni ukuvuga wavaga Bukavu uvira noneho Baraka Fizi ukagera mu Minembwe uwo muhanda ntabwo dushobora kuwucamo uciyemo bakwica bigeze kwicira abantu bacu barimo abasirikare barabatwika barabarya nk'inyama zihene ibyo byarabaye nta wundi munyamurenge rero wahaca ngo niko bikimeze rero turi mu buzima bwo kwirwanaho turahinga hato hashoboka tukabasha kugira ngo tubeho tugahinga tukeza ibyo tubasha kurya ariko kandi ntabwo bihagije ni kwa kundi abantu birwanaho kuko twari dufite uduce tunini cyane ibice igihugu kinini cyane twagomba guhahiramo twagomba guhingamo twagomba kororeramo ayo mahirwe yose ntayo tugifite ariko rero dusigaye duhinga hato hashoboka kugira ngo turebe ko twabaho ibyo nibyo tugerageza kurwana urwo rugamba narwo rw'imibereho y'abaturage iki ku rundi ruhande rw'abana nk'uko wari ubivuze twari organize amashuri yo muri Minembwe akomeza gukora dufata abarimu dufata bose bari kwiga aho ngaho hagati muri Minembwe ntabwo abana bahagaritse keretse abahunze bakava muri Minembwe bakajya kure nibo wenda batari kwiga hari abamaze gusubira mu byabo imihana mito yegereye yo muri Minembwe ariko urabona kariya gace tubarizwamo kagizwe n'ibice bigera hafi bine hariho Minembwe nyiriza hagati aho twakwita muri capitale y'umurenge noneho hakabaho n'ikindi gice bita muri Mibunda ni mu majyaruguru ukomeje kuzamuka ukinjira mu gace ka Bijombo noneho ibyo bice biri hanze ya Minembwe ntabwo zari zaturwamo ariko muri Minembwe hagati imihana imwe abantu bari baravuyemo ubu babashe kuyisubiramo aho ni naho tubonera uburyo bwo kubasha guhinga amasambu twari twaravuyemo mu iyo mihana iri mu nkengero za Minembwe nyirizi yes wenda tugenda dusatira umusozo w'ikiganiro murabona twirwaneho imbaraga ifite izabasha guhagarika ubu bugome bwateye ntari nasubije icyo kibazo ari imihana y'iwacu irimo aho bita mu Biyogobogo ni mu gace kegereye umujyi wa Baraka hafi ya Tanganyika hariya muri Fizi ubu
nako iyo nzira umuhanda wagahuzaga na Baraka Yogobo Baraka ubu ni kibazo nta bantu bacu bakiwucamo no kuvuga rero turatakamba nabo hari kibazo cyuko niho twahahi abaturage bacu bahahiraga sabune umunyu cyose byavaga mu mujyi wa Baraka bizamuka ubu ngubu iyo nzira barayifunze bazalendo barayifunze ubu nta mutekano wa ibintu kuzamuka ni kibazo kubijyanye n'icyo warumbajije rero imbaraga zo kwirwanaho no mutima w'ushake turacyakomeje urwo rugamba rwo kwirwanaho kandi kwirwanaho bifite inzira nyinshi harimo guhangana kugwa amasasu harimo n'ubundi buryo bwo gukomeza nanone kwagura ibitekerezo no kugarura imyumvire y'abaturanyi bacu kugira ngo bave ibuzimu bajibu urwo rugamba rwose turarushoreye zose hamwe kugira ngo turebe ko twazagera ku nsinzi nyayo bamwe mu bo mu Rwanda harimo na bamwe bafite imyumvire igamije cyangwa ishingiye ku nyungu z'inda zabo nta kwirirwa mvuga amazina aba bantu hari gahunda ihari yo kubegera no kubigisha no kubereka ko muhuje ikibazo mubo duhanganye ari muri bamwe b'abanyamurenge nabo batorohe ubwoko bwabo twavuga nka benshi benshi sinashatse okay ariho abantu babaye ibikoresho bya ubutegetsi bubi bwa Kinshasa kubw'inyungu zabo rero bagahitamo kwitandukanya n'inyungu z'ubwoko abo barayobye n'ubu dukomeza kubahamagarira kugaruka mu rugo n'ubu turacyabahamagara tubinga kugira ngo bave ibuzimu baze ibuntu kuza kuba mu bwoko bwawe cyangwa mu rugo rwawe ntibisobanura ko uba ubaye umwanzi w'igihugu niba hari abantu bakunda igihugu muri Congo abo bita mu Gifaransa le vrai patriote n'abanyamurenge kuko nta bandi bantu baragaragaza buriya butwa cyangwa se biriya bintu byo gukunda igihugu kugeza aho batanga amaraso yabo kuri rwa rwego kandi ibyo birazwi na Kinshasa zirabizi na za leta za Congo zirabizi kuko bagiye babibona mu basirikare bakomoka hariya mu baminisitiri bakomoka hariya mu badepite bakomoka hariya nibo bantu bakoreraga igihugu nk'abafite umutima nk'abikorera batagamije izindi nyungu rero tukaba twahamagara abo bene wacu bashaka kwitwara uko bidakwiye ko bagomba kugaruka nanone bazakomeza baba kongomani kimwe natwe twese tuba bakongomani beza ariko kandi utari kugambanira bene wanyu kuragambanira bene wanyu byanze bikunze ni wowe bizagiraho ingaruka kuko nawe ubavukamo aburi kugambanira bari umuntu abantu bakuru bawe ni bashiki bawe ni banyoko ni banyoko bukwe byanze bikunze bizakugiraho ingaruka kiza rero waza ukabana n'aba mwakira mukirire hamwe kandi bamufa mufane nuko niko bigomba kwenda reka tubashimire bwana Saint-Cadet Vuzangoma twibutse ko uyu ahagarariye societe civile muri mu gace k'imurenge n'ahandi turabashimiye cyane murakoze bwana munyamakuru namwe imana ibarinde iyo mugabo ko numva byose abishyize hanze se hari ikindi twongeraho mu by'ukuri abishyize hanze reka usaba kunze bacu kumukurikira nta kintu oya bamukurikiye ni ukuvuga ngo mu by'ukuri binavuze bitumye ntekereza ejo bajya gushyingurira iriya mirambo atwe byaratubabaje kubiriya bari abantu barapfuye bishwe na leta yitwa ko ari iyabo hari abafashe amapankarte barandika ngo tunacoka yes tunacoka buri hari umuntu wazanye ikiganiro ngo 30 ans ça suffit na 50 ans zizagera na 80 ans zizagera yes urumva 30 ans ni zarenze zararenze zirenze amezi na 40 na 50 na 60 na 70 mugiye batarahindura imyumvire yabo bangari batakufa ubwo rero ni ukuvuga ngo niba uriya mwana agenda ari imbere ya muyaya akavuga ngo tunacoka muyaya we agakomeza akavuga ngo ibi bibazo bitutapigana atanabishoboye
iki igisubizo kirambye cy'iki bibazo niki abonye umwana w'umwana mutoya tunacoka nawe ati tutapigana so risi hari niki kupigana no kurwana ubara abandi bagiye guhunga hari abandi bagiye gupfa bazakomeza bapfa izo trantasa sifi rero utarakemura ikibazo ngo umve ko mu mutwe wawe ikibazo gishobora gukemuka ubwije ukuri ko bitazakunda sibyo Theo cyane ntabwo bizakunda kuko iyo ubona abantu bapfa hirya no hino ituri abantu barashize ugiye hariya ngo genocide y'abantu ngo uwo kumugunga mu nkambi kuki se ituri mbese batajya bagenda ngo bangongo bagende ba prononce iyo ngiko kuki batabisakuza na za ben na butembo bari abicwa na za kodeko ko batabisakuza ikiriho ni indwara iyi ndwara bamwe mu banyekongo barwaye yo kumva ko batakemura ikibazo nibanarebe n'ingaruka z'iyi ntambara tubasengere mu izina rya Yesu bakizwe bakire nk'uko Rufredi yakize yes urumva kuko nibadakira n'umundi baracyapfa ago afokira mayi umuntu akira iyo yemeye kunywa umuti none ntago bashaka kunywa umuti ahubwo bashaka kunywa uburozi ukuvuga ko ishi ntambariteka urumva kandi umuti ari inzira ziganisha ku mahoro ubufite ikibazo dusoze nabonye komisiyo y'amatora mu Rwanda yamuritse uburyo amatora azaba ivuga yuko amaze kumenyekana abakandida 8 biyandikishije kuziyamamaza bagatorerwa kuyobora igihugu cy'u Rwanda harimo na Perezida Paul Kagame nubwo batigeze babasita ntabwo bigeze babagaragaza amazina ngo bazabikora mu gihe ariko hari abamaze kwivuga ko bazi hari abamaze kwivuga na Perezida Paul Kagame ishyaka ryaramutanze ya umuryango wa RPF Nkotanyi numvise ko na barafinda yongeye kugaruka gushyushya amatora barafinda yamaye nka data ariko rero kiba rafindana namwikundiye amatora y'ubushize yarayashuhije neza birakunda nuko yaje kugira nkaho arengera ariko yari yagerageje ahaguze gufata umwanzuro gavata nangiye kwiyamamariza kuba perezida wa Repubulika nicyo nigikomeye yebona ari turiya mukobwa wa Rwigara eka muri politiki sibyo iyo uje kwiyamamaza n'umujinya abaye umunyapolitike kubera umujinya sibyo Scovia bivuzeho yabibajije yanze kuri pfa so reka tubifurize ibihe byiza nshimira mugenzi wanjye Magarambe Theodore ariko niwe watangije introduction na ugomba gusoza da ntabwo kuri koroza ariko sinambabaza maisha rero urakoze n'abandi mwadukurikiye inshuti n'abavandimwe mwakoze inguru zacu nakagaruka tubararikira ejo ku nguru za mu gitondo ibiganiro ndetse na nimugoroba ako kandi tunabifuriza weekend nziza dushimire na cameraman Alfred Dukuze dushimire na mama Ella ya reka tubashimire rero ijoro ryiza merci